Ndababwira yuko mfite akazi kenshi uyu mwaka, kenshi kenshi kenshi, nanjye ku buryo ntabwo nzi ukuntu ntabibabwira, kuko mfite indirimbo nyinshi muri njyewe. Uyu mutwe mubona mba numva wenda gusandara bitewe n'ibintu birimo numva nshaka kubahereza. Ndabasaba rero mukomeze mugume ahangaha kandi mukore subscribe kugira ngo ibyo bitekerezo byanjye byose bizabagereho bimeze fresh. Yeah. Ndabashimira cyane, ndashimira abantu bari i Burayi bakomeza kunkurikirana. Ndabizi ndabafite benshi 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 cyane, murankunda. Yeah, kandi ikindi ndashimira umusaza Decat. Mana we, mana uzamuha umugisha, nta kindi navuga kuko sinzi birandenga iyo mvuze Decat, kuko Decat ni umwe mu bantu bagize uruhare rukomeye cyane, rukomeye cyane. Sinzi ukuntu nabivuga, mana. Yeah, sinzi ukuntu nabivuga. Decat, ndagushimiye cyane, warakoze kandi Imana izaguha umugisha. Ikindi mukomeze mukore subscribe ku Gitwenge Cover kugira ngo mubone ibihangano byanjye. Mutibagiwe na Instagram yanjye, Silvizo Cover Song. Yes, abamfasha rero ni benshi, ndabashimiye cyane n'abifuza kumfasha yaba abari hanze, abari mu Rwanda. Yeah, abifuza rero kumfasha yaba mu bufasha bw'ibitekerezo cyangwa mu bufasha bw'amafaranga muri rusange, kuko ndacyari umuhanzi uri kuzamuka, ntabwo mfite ubushobozi bukomeye cyane. Bamfasha mu buryo bw'ibitekerezo cyangwa se mu buryo bw'amafaranga, watanga comment aho hasi cyane, aho hasi ugatanga igitekerezo cyawe ndetse n'ubufasha bwawe. Ahangaha utanze ibitekerezo byawe byangezeho. Yeah, ikindi ndabashimiye cyane kandi ndabakunda cyane. Mukomeze mukore subscribe kuri ino YouTube channel Igitwenge Cover kugira ngo muzamfashe kuzamura inzozi zanjye zari zarantezemo. Yeah, murakoze cyane. Umaye nka jujura keretse umaye nka.